yacu isumba byose, bimenyekana yuko Imana yacu iri hejuru ya byose. Muri icyo kibazo cya Imana iri hejuru yacu, muri ubwo bugumba bwa Imana iri hejuru yacu, ndagutangariza yuko Imana ishoboye byose. Ndagutangariza yuko Imana nusenga izamara igashekinga ibyo byose byagushekinga. Iyo Imana yamanutse igimanuka ibidasobanutse muri twebwe ikabisobanura. Hari igihe abantu baturebera mu mashusho bashaka, ariko Imana itubera mu ishusho yacu kuko twaremwe mu ishusho y'Imana. Wikwita ku bantu bose ibyo bakuvuga, wikwita mu ishusho abantu bakureberamo. Inshuti bakunzi ba televiziyo Plan Face TV, turabashuhuje abadukurikira muri mu mahanga ya kure, muri mu mahanga ya hafi, abadukurikira muri mu ntara z'u Rwanda. Amahoro y'Imana nabane namwe. Wabadukurikira utamerewe neza, uri mu bitaro, urushye uremerewe, tukuzana ijambo rimwe ko Yesu ari byose. Yesu araruhura, Yesu arakiza. Uyu munsi rero ko mubimenyereye, jewe ugiye kubakoreshereza ikiganiro banyita Joy Murenzi, nkaba nabatumira umutumirwa wa wundi mumenyereye muhora musaba, akaba ari nta wundi ni Evangelist Kwizera. Akaba ari ugiye kubigisha gusobanukirwa imbaraga ziba muri wowe imbere, ukuntu wasenga ukamenya yuko nawe muri wowe Imana ishobora gukoreramo. Evangelist Kwizera, turakwakiriye usenga dukomeza ikiganiro. Murakoze cyane. Reka dushime Imana, hanyuma twumve icyo Imana ivugana natwe ibihe nk'ibi. Data, turagushimye mu izina rya Yesu Kristo, tugushimiye neza yawe, imbabazi n'ubuntu tugirira. Uyu mwanya turasenze kugira ngo Umwuka Wera abe ari uganza muri twe. Reka ntaba ari twe, ahubwo izina ryawe rihabwe icyubahiro, kandi reka hagire imitima ya benshi ibohorwa, hagire imitima ya benshi ikira kubw'ijambo ryawe. Nyemerera ijambo ryawe rigira imbaraga mu bazaryumva bose, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Evangelist, turagushimiye kuba wemeye ubutumire bwo kuza hano kuri mikoro za Plan Face TV. Iki kiganiro twateguriye abadukurikiye bose kiragira kiti sobanukirwa imbaraga z'amashengesho ziba muri wowe imbere. Nkaba mfite akabazo k'amatsiko hano kavuga ngo ese gusenga ubundi ni iki? Tutarasobanukizwa izi mbaraga, ubundi gusenga ni iki? Gusenga ni iki? Gusenga bitumarira iki? Nagira ngo bikombayininge byose kugira ngo murakoze cyane abadukurikiye kuri Plan Face TV. Gusenga ni ukuganira n'Imana. Mu ijambo rimwe, gusenga ni ukuganira n'Imana. Iyo dusenga tuba dusabana n'Imana. Yego. Kandi umumaro wo gusenga, navuga ibintu byinshi, ariko bimwe mu gusenga bikingura ijuru. Gusenga bituma dusubizwa. Gusenga bitanga amahoro. Gusenga bitanga ubuzima. Gusenga bikingura ibyari byanze gukinguka bigakinguka. Gusenga. Ariko se ubundi imbere ya byose ni impamvu ki waduteguriye kugira ngo twigishe, kugira ngo dusobanukirwe imbaraga ziri mu masengesho, kugira ngo tumenye imbaraga zitukorera? Niki cyatumye bitegura? Nuko abantu basenga babona badasenga uko bikwiriye. Ese wabonye se abantu batabisobanukiwe? Nagira ngo kana ko tubwire. Uyu munsi wa none ndashaka kugira ngo usobanukirwe imbaraga ziri muri wowe. Usobanukirwe, umenye neza ko nawe ubwawe ushobora kwisengera Imana ikakumva. Usobanukirwe ubutware, imbaraga, ubushobozi biri muri wowe ariko biva mu gusenga. Uyu munsi wa none hari abantu benshi bafite imyumvire itandukanye, bumva ko igihe atasengewe nta gikoreka. Bumva ko igihe atahanuriwe, atasengewe, nta munyamasengesho wamusengeye, yumva ko nyine nta kiri bukoreka. Nyamara muri wowe hari imbaraga, hari ubushobozi, hari ubutware mu gusenga. Nawe wasenga Imana ikakumva. Urashatse kuvuga ko ariko se Evangelist, umbabare ko nza mwita pastor yenda n'amavuta kuri ho, ariko reka nkubabwire ikintu kimwe. Yego.
aho none ntiwaza kugirana n'ibibazo ku bantu basengera abantu bagatanga n'ituro ubu ntabwo wawubikiye imbehe. oya nta kibazo kirimo no gusengerwa ni byiza, nicyo abatambyi babereyeho. n'ituro ni byiza kuritanga, n'ituro ni byiza kuritanga cyane rwose, ariko nashaka kugira ngo nkubwire ngo nawe ubwawe sobanukirwa. hari igihe kizagera cyangwa se cyanageze utazabona umuhanuzi, utazabona n'ugusengera. ndagira ngo rero usobanukirwe ko nawe ubwawe ushobora kwigerera imbere y'Imana. munyumve neza, ntabwo ari ukubaca kuba basengera, kuko natwe turabasengera, ariko ntabwo ari ukubaca kuba basengera. munyumve neza, ahubwo ndashaka kukubwira ko nawe ubwawe ushobora gusenga Imana ikakumva. ndashaka kukubwira ko nawe ubwawe wajya imbere y'Imana ikakumva. ahangaha rero ndashaka tuwumve neza, ntabwo igihe icyo ari cyo cyose uzahamagara profete kwizera ngo umubone, ariko igihe icyo ari cyo cyose uzaba ukeneye gutabarwa. uhamagaye Imana yo wayibona, nicyo ushaka kuvuga. Imana igumugisha. hari umuririmbyi waririmbye telefone y'Imana ihora yiteguye, iyo ntijya ibura rezo, ariko njyewe ushobora kumpamagara none ahandi mu kiganiro ntabwo wambona. kandi ukeneye gutabarwa, ukeneye gusenga, ukeneye gusengerwa. rero uyu munsi wa none ndashaka kukubwira imbaraga iri muri wowe, reka kwisuzugura, reka kwitinya, reka kumva ko udashoboye, reka kumva ko wowe gusenga ari iby'abandi. oya, hari ibintu dusangiye twese abakijijwe, hari ibintu dusangiye twese abizeye Kristo nk'umwami n'umucunguzi w'ubugingo. twese ikintu dusangiye amashyi, dusangiye gusenga. haleluya. ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro yasenganye umwete. aho ngaho rero niho nshaka kuza gutinda. rero ndatangira ati gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro iyo asenganye umwete. kubera iki bongeyeho gusenga k'umukiranutsi n'umwete, kandi bakongeraho kandi n'umwete? ni ukuvuga ngo ntabwo dusenga none gusa, nk'uko n'ubundi udakenera gutabarwa none gusa. uyu munsi birashoboka kuba ufite ikibazo cya kredi, ejo ukazaba ufite icy'uburwayi, ejo ukazaba ufite icy'urushako, ejo ukazaba ufite icy'akazi. biratandukanye. rero niyo mpamvu dukwiye gusenga ubudasiba. ikindi nakongeraho, buriya iyo wisengeye ni wowe umenya. abantu bajya bavukura kuvuga ngo iyo umuntu yambaye urukweto n'umenya aho rubabaza. iyo rero umuntu agusengeye, aragusengera ariko ntabwo akugererayo neza. ariko iyo ugiye imbere y'Imana ukabwira Imana bya bindi, ngo bibwire Yesu, bibwire Yesu niwe nshuti yebuje, ngo ubibwire Yesu, nta yindi nshuti. rero ibyo uvuga koko nibyo, ibyo utwigishije nibyo, nanjye ndemeranya nawe. gusa akantu nkibanzeho, ni ahantu wavuze ngo bisengere, ngo gusengerwa. yego ni byiza ko kubwira Yesu turabyumva, ariko nanone iyo umupasiteri agufashije gusengera nawe umupasiteri nawe akabona rya turo, numva ntacyo byabitwara. oya, ibyo ntacyo bitwaye, ntacyo bitwaye. ndagira ngo n'abaduteze amatwi banyumve neza, gusengerwa ni byiza cyane, ni byiza cyane rwose, ariko nawe ubwawe kwisengera ni byiza, kuko hari aho uzabikenera. n'urugero, hari abapasiteri batandukanye cyangwa se abakozi b'Imana muri rusange, ushobora kugira ikibazo nijoro saa 8 z'ijoro, ntabwo uzampamagara ngo ninze ngusengere. birashoboka ko wasanga telefone nayishyize silence cyangwa se nayizimije, kandi ukeneye gutabaza, kandi ukeneye gusengerwa. uyu munsi rero nawe ndagira ngo ubanze usobanukirwe imbaraga iby'ibanze. gusengerwa nawe bibe inyongera, nk'uko n'ubundi gihe cyose umuntu akenera ubufasha. nta muntu ubaho wihagije. natwe ubwacu dufite abadusengera, namwe muradusengera. niyo mpamvu dushobozwa kuza imbere yanyu.
inshuti bakunzi ba televiziyo Plan Face TV, twabategura ikiganiro kugira ngo mushobore kwisobanukirwa, kugira ngo mushobore kumenya ko namwe mushoboye, kugira ngo mushobore kumenya yuko ushobora gupfuka mugasenga nawe Imana ikagusubiza. Umwenda wahera waratabuze kwigererayo. Rero muzanira ijambo rivuga ngo kiranukika usenge, amasengesho yawe azagira umumaro kandi usengane umwete. Haleluya. Umukozi w'Imana, wadusobanuriye ni byiza, ariko se ni gute wasenga bikagira umumaro? Bikabyara umusaruro. Baje ikibazo cyiza cyane hano. Paulo mu rwandiko, reka dusome ijambo ry'Imana dusanga muri Yakobo ibice byaho ni 5 ku murongo wa 16 aravuga ngo mwaturirane ibyaha byanyu kandi musabirane kugira ngo mukizwe. Gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete. Arango dore Eliya yari umuntu umeze nkatwe. Mane tugirire neza. Amen. Dore Eliya yari umuntu umeze nkatwe, asaba cyane ko imvura itagwa. Imvura imara imyaka 3 n'amezi 6 itagwa. Arongera arasenga, nuko ijuru rigusha imvura, ubutaka bumeza imyaka yabwo. Imana itugirire neza. Uburyo bwo gusenga rero nibwo nshaka gutindaho ahangaha. Uyu munsi ntabwo gusenga icyambere avuga ngo gusenga k'umukiranutsi. Umuntu akiranuka ryari? Ni igihe yitandukanije n'ibidafite umumaro, ni igihe yitandukanije n'ibyaha. Reka nkubwire inshuti y'umusaraba, birashoboka ko uyu munsi wa none udafite uwo waturira, kuko muri iyi minsi ntawo kwizerwa, biragoye. Ariko jya imbere y'Imana, mbere y'uko usenga ca bugufi imbere y'Imana, wihane ibyaha byawe kandi usaba Imana kubivamo rwose. Hanyuma numara kwiyeza, numara kwitunganya, hanyuma usenga Imana. Iyo umaze kwiyeza rero hari imbaraga wakira. Aho ni kakamaro k'amasengesho. Na kamaro turavuga ngo umumaro wo gusenga, imbaraga ziri muri wowe ariko ubeshejwe n'iki? No gusenga. Rero ntabwo ari ugusenga no gusenga kwa bose, yego, ariko hari uburyo bikorwamo. Ntabwo uzi imbere y'Imana uvuye kwiba, uvuye kuroga, uvuye kubeshya, uvuye gusambana, uvuye gukora biriya bibi byose tuzi, ngo hanyuma uje imbere y'Imana utangiye ati Mana ndagusaba umugisha, Mana ngirira neza, Mana ndagusaba urubyaro, Mana ndagusaba ibi. Oya, banza wikiranure n'Imana, banza wihane, wumve ko wagomye, wumve ko wakoze ibyangwa n'amaso y'Imana. Hanyuma numara guca bugufi imbere y'Imana, izi mbaraga, hari imbaraga rero izi mbaraga nibwo ziza muri wowe, nibwo zikorera muri wowe. Amen. Imana tugirire neza. Erega ntabwo Imana ari kwitumva gusenga kwacu, ahubwo banza usobanukirwe, ese usenga gute? Birashoboka ko byaba ari isaha y'Imana cyangwa se igihe cy'Imana kitaragera ngo usubizwe, ariko banza wisuzume, usenga gute? Uyu munsi wa none nimba n'urugero, kananga urugero rwa hafi, ukeneye ko Imana ikubakira urugo, ariko uyu munsi wa none uracyafite umwuka w'ubusambanyi. Already bigaragara ko usa naho urufite, kuko n'ubundi urasambana. Ufite umugabo redi, si n'umwe, ufite benshi. Uri umusambanyi. Wa mudamu wo muri bibiri. Uri umusambanyi, ariko ashaka Imana igira gute? Ikubakira urugo. Ukaza Mana ndashaka unyubakira urugo, kandi wararwiyubakiye. Mana itugirire neza. Banza uve muri ibyo bidatunganye, banza uve muri ibyo bizira, banza uve muri ibyo ngibyo Imana idashaka. Wihana ubwo busambo, bivuga ngo Mana ndashaka unyubakira urugo rwanjye n'umugabo wanjye. Imana izabikora. Amen. Yego. Abadukurikiye rero mwabyumvise, uyu nguyu ni Evangelist Kwizera ukomeje kubasobanurira uko mwakwisobanukirwa namwe mukigererayo, kandi Imana ni Imana y'ukuri, ni Imana iyo wasenze irakumva, iyo wasenze iramanuka igakora. Reka dutaye nk'urugero muri iyi minsi ya corona, insengero zarafunze, zari zimaze imisi zifunze, abantu ntibavuga mu rugo. Wari uri mu rugo aho ngaho, ntiwahuraga na pasitari wawe, ntiwahuraga n'umuhanuzi, wabigenzaga gute? Niyo mpamvu dushaka kwigisha gusenga wowe ubwawe,
imana ikamanuka igakora icyo ushaka kwikora. Haleluya. Ariko ugasenga ukiranuka, ugasenga n'umwete kugira ngo imanuke ikore nk'uko twasohoye cyanditswe ahangaha. Rero turagira ngo koko ese muri Bibiliya hari abasenze bibagirira umumaro, twabyumvise koko sibyo? Twabyumvise ko hari abasenze, ariko turagira ngo twongereho n'abandi kugira ngo abadukurikire barusheho gukomeza bumve neza akamaro ko kwisengera. Akamaro bitakuyeho ko n'abandi babasengera n'iryo turo rikatangwa, ntihazajya dutera amabuye, ariko cyane cyane wowe ni wowe uzi agahinda ufite, ni wowe uzi ibyo ushaka ku Mana. Kandi twabigishije yuko icyaha kigutandukanya n'Imana, gituma amasezerano y'Imana adasohora vuba. Ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga ngo ahangaha nubwo tubigisha gusenga, ariko ni ugusenga unakiranuka, ni ugusenga udakora ibyaha, ni ugusenga Imana ishobora byose. Yesu nashimwe cyane. Amen. Mutwumve neza, ntabwo twakubujije gusengerwa n'umushumba, ntitwakubujije gusengerwa n'umuntu wemera amavuta ye, oya. Ariko turakubwiye ngo igihe bibaye ngombwa yuko dupfuka iminwa, yuko tudasohoka mu mazu, yuko tudahura tutajya mu materaniro, bigenda gute? Nicyo twari tukuzaniye rero. Komeza ubasobanurira, ubaha n'ingero zo muri Bible. Yes. Ndashaka kukubwira wowe ukurikiye iki kiganiro, igihe icyo ari cyo cyose n'amasengesho ayo ari yo yose wasenga ukiri mu byaha, ukiri mu bibi, mu Kristo ntabwo uzabona gutabarwa kw'Imana, ntabwo uzabona gutabarwa n'Imana. Birashoboka ko Profete Kwizera yagusengera akagushyiraho n'ibiganza, uwo ari we wese wagusengera utaritandukanya n'ibyo bibi, uzategereza ubutabazi ububure. Intambwe ya mbere y'umuntu uje imbere y'Imana, intambwe ya mbere yo gusenga ni ukwihana, ni uguca bugufi, ni ukureka ibibi. Hanyuma iyo umaze kwihana rero hari imbaraga. Mbe ni ukwihanira kureka? Yego, yego. Hari iyo umaze rero guca bugufi hari imbaraga, iyo umaze kwihana hari imbaraga. Niho uyu munsi wa none ntabwo dayimoni yirukana iyindi dayimoni. Okay, kanda komereza. Ubwo ushatse kuvuga iki? Ninde dayimoni yirukana muri iyo dayimoni? Sobanura. Uyu munsi wa none njya kwibanda kuri rya jambo nababwiye ngo igihe cyose hari umucyo, iyo uhavuye haza umwijima. Igihe cyose rero uri mu byaha, uri mu bibi, ntabwo naba nkoze ikosa mvuze ko urashaka ko umuntu ari mu byaha ameze nk'idayimoni. Ntabwo ameze, oya sobanurira abadukurikiye. Ntabwo ameze nk'idayimoni gusa, abarindiri yabo. Okay. Abadayimoni baba bari muri we, bamutuyemo mbega, baba batuye muri we. Rero ni byiza ko igihe ugiye gusenga ubanza gusohora, ubanza kwirukana. Rero kugira ngo birukane rero nta handi, nta bundi buryo bicamo, ni ukwihana ugaca bugufi. Iyo wihanye niho uhabwa za mbaraga. Haleluya. Yesu yabwiye abigishwa aravuga ngo nabahaye ubutware n'ubushobozi ngo ibyo muzahambira mu isi no mu ijuru bizahambira, kandi ibyo muzahambura mu isi no mu ijuru ibyo bikorwa n'abandi, bikorwa n'uyu muntu wamaze kwitandukanya n'ikibi, bikorwa n'uyu muntu wamaze kwihana, wamaze guhinduka. Rero kandi ikindi ngo muzakandagira inzoka na scorpion, muzirukana abadayimoni mu izina rya Yesu. Rero ni iyihe mpamvu ntabwo uzajya kwirukana abadayimoni b'ubusambanyi kandi nawe umusambanyi? Ntabwo bishoboka. Dayimoni ntiyirukana indi. Reka mbabwire aka kantu, ndagira ngo munyumve neza. Uyu munsi ibikurwanya biri hanze, ariko kurwanirira ari muri wowe, muri wowe imbere. Kristo ari muri wowe imbere. Ariko uyu munsi wa none iyo winjije iki kintu ntabwo agumamo, Mwuka Wera araguhunga. Mana tugirire neza. Iyo aguhunze usa n'abandi, iyo aguhunze usa n'abandi, kora nk'iby'abandi, mera nk'abandi. Reka dusomere ijambo dusanga mu Bafilipi, rwandiko Pawulo yandikiye Abafilipi ibice byaho 4, turasoma ku murongo wa 6. Aravuga ngo nimukagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubisabiye
mubyingingiye mushima. Nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose aruta y'umuntu yamenya, azarinda imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo Yesu. Ahangaha rero ndashaka kwatinda, ibyo mushaka byose, ibyo musaba byose, mubisengere mugize gute? Mubyingingiye kandi mushima. Ntabwo ibyo ushaka byose n'ibyo ukeneye byose ntabwo ari ngombwa kujya kubibwira ahandi cyangwa dufite ntabwo ari ngombwa kujya kubibwira abakomeye, ntabwo ari ngombwa kujya ahubwo bimenywe nande? Bimenywe n'Imana. Niyo yonyine itakumvira ubusa, niyo yonyine itakureka. Reka turebe urugero rw'umuntu wasenze Imana, reka turebe urugero rw'abantu basenze Imana. Ni Pawulo wariho abwira Abafilipi, arababwira ngo nimukagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubisabiye ariko gusenga, mubyingingiye kandi mushima, ngo nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose ayo umuntu yamenya, azarinda imitima yanyu n'ibyo mwibwira. Gusenga bituma tugira amahoro. Gusenga bituma twuzura umunezero. Ahangaha ndagira ngo dusomere ijambo riri mu Bami ba kabiri, igitabo cy'Abami cya kabiri, ibice byaho 19 ku murongo wa 20. Haranditswe ngo hanyuma Yesaya mwene Mose atuma Hezekiya ati, Uwiteka Imana ya Isirayeli iravuze ngo kuko wayisabye kukurengera kuri Senakeribu umwami wa Ashuri, irabikwemereye. Haleluya. Kuko wayisabye kukurengera kuri Senakeribu umwami wa Ashuri, irabikwemereye. Ahangaha byari igihe gikomeye cyane. Uyu Senakeribu umwami wa Ashuri ngo yateye ibihugu byose abamaraho, ngo ariko ageze ahangaha Hezekiya, ahangaha reka dusome wumve uburyo Hezekiya byamugendekeye ajya imbere y'Imana, ajya gusenga. Kandi uko Hezekiya yasenze, uko yasenze Imana ikamurengera. Kandi uko Hezekiya yasenze nawe niko wasenga, Imana ikakugira neza. Yasenze ari mu bibazo, niko nawe wasenga Imana ikagutabara. Imana itugire neza. Reka dusome ku murongo ibice 19 ku murongo wa 14 wumve ngo bukeye intumwa zikira Hezekiya urwandiko, ararwakira, arusomera Hezekiya, aherako azamuka ajya mu nzu y'Uwiteka, aruramburira imbere y'Uwiteka urwo rwandiko. Maze Hezekiya asenga Uwiteka amuri imbere ati, Uwiteka Mana ya Isirayeli, wicara ku bakerubi, ni wowe wenyine Mana y'ibihugu by'abami bo mu isi bose, ni wowe waremye ijuru n'isi. Tega ugutwi kwawe Uwiteka wumve, uhejesha amaso yawe Uwiteka urebe, wumve amagambo ya Senakeribu yatumye gutuka Imana ihoraho. Amina. Icyakora Uwiteka, abami ba Ashuri barimbuye ayo mahanga n'ibihugu byayo, bajugunye imana zabo mu muriro. Koko n'intoki ngo kuko zitari imana nyamana, ahubwo zaremwe n'intoki z'abantu mu biti no mu mabuye, nicyo cyatumye bazirimbura. Nuko none Uwiteka Mana yacu, ndakwinginze udukize amaboko ye. Haleluya. Kugira ngo abami bo mu isi bose bamenye ko ari wowe wenyine Uwiteka Imana. Ahangaha rero Imana itugire neza. Uyu Senakeribu umwami wa Ashuri yateye abami bose abagirira nabi, ariko agera kuri Hezekiya. Hezekiya yasengaga Imana nyamana. Hezekiya ntiyitotomba, Hezekiya ntiyahaguruka ngo ajye kurwana.
reka mubwire yagira n'umuntu abwira ngo musenge niba uri imbere y'Imana usenga niba ukora ibyo gukiranuka ntabwo ibikurwanya ariho birwanya biba birarwanya Imana kandi nta kirwanya Imana kizigera kitsinda nta kirwanya Imana kizigera kinana Imana tugereze iri hejuru ya byose haleluya ngo Hezekiya arangize Imana tugire neza ngo afata urwandiko nashaka kugira ngo mubwire uyu munsi wa none hari amagambo mabi watuweho hari ibyo wavuzweho hari ibibi wakorewe ariko uyu munsi byose ndagira ngo ubifate haleluya ujye imbere y'Imana uyibwire haleluya ngo Hezekiya afata urwandiko uru rwandiko uzasoma iki gice cyose kubw'umwanya ntabwo turi buze kusoma igice cyose ariko iki gice cyose uzagisome cyo mu bami ba kabiri igitabo cyami cya kabiri ibice 19 wumva urwandiko Senekeribu umwami wa Ashuri yandikiye Hezekiya yamwandikiye urwandiko rubi cyane ntabwo kuko byanditswe mu ijambo ry'Imana ntabwo ndi utinya kubivuga ariko ngo wowe nzakugira nabi cyane numweshi nkari n'amazi mbikuhubirye arangiza aravuga ngo ndetse ngo tuzashaka ngo n'indogobe igihumbi batwara Imana tugire neza amutuka ibitutsi byinshi cyane ariko arangiza Hezekiya ntabwo yigeze arwana intambara y'umubiri yarwanye umwuka kuko Hezekiya yari yarasenze Imana kuko Hezekiya yari yizeye Imana ishobora byose ngo arangiza arahaguruka arazamuka Hezekiya arurambika imbere y'Uwiteka arangiye ngo arusomera Imana tugire neza abyikuraho abishyira ku Mana reka mubwire ibiri kukurwanya ibiri kuguhiga byereka Imana ntabwo ariho biri kurwanya Imana tugire neza Imana yumva gusenga kwa Hezekiya ngo yohereza Yesaya mwene Amosi aramubwira ngo Hezekiya we kuko ngo Uwiteka aravuga ati kuko wamusabye kukurengera kuri Senekeribu umwami wa Ashuri arabikwemereye haleluya wasabye Imana kukurengera reka mubwire imbaraga z'amasengesho iziri muri wowe zishobora kuvuguruza imigambi y'abadayimoni imbaraga z'amasengesho ziri muri wowe zishobora kuvuguruza imigambi y'abarozi imbaraga z'amasengesho zirimo zikorera muri wowe ntabwo ari mu muhanuzi Imana tugire neza bahanuzi nimundera amabuye nanjye ndiwe Imana tugire neza ariko hari imbaraga zikorera mu muntu wese wizeye Kristo nk'umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwe Imana yacu nitugire neza Hezekiya ngo abwira Imana iramwumva ituma Yesaya reka nkubwire nanjye Imana yamye ku buzima bwawe yumvise gusenga kwawe yumvise kurira kwawe yumvise gutaka kwawe nawe uje kukurengera nawe uje kugutabara nawe uje kukugira neza nawe uje kukwagura Imana tugire neza reka nsoreze kuri iki cyanditswe kiri mu Bakorino urwandiko Paulo yandikiye Abakorino kabiri ibice 10 ku murongo waho wa 3 haravuga ngo nubwo tugenda dufite umubiri w'umuntu niturwanya no mu buryo bw'abantu kuko intwaro z'intambara yacu atari iz'abantu umva ahubwo imbere y'Imana zigira imbaraga zo gusenya ibihome no kubikubita hasi dufatanira Imana tugirire neza ngo dukubita hasi maka n'ikintu cyose cyishyire hejuru kurwanya kumenya Imana dufata ibitekerezwa mu mitima byose ngo tubigomorore Kristo kandi twiteguye guhora kutumvira kose ubwo kumvira kwanyu kuzasohora izi mbaraga rero haleluya twabonye inganda nyinshi cyangwa se ahantu henshi bakora ibitwaro bakora intwaro zikomeye bakora ibitwaro bya kirimbuzi ariko nta ntwaro ikubita hasi ibihome Imana tugire neza ndabona yakozwe nta ntwaro ikubita hasi impaka nta ntwaro ifatamira ibitekerezwa mu mitima Imana tugirire neza haleluya iyo ntwaro rero izo ntwaro zigirwa haleluya n'abizeye Kristo nk'umwami n'umucunguzi zigirwa n'uyu muntu wamaze guca bugufi akihana bakaba mu bidatunganye izi ntwaro ziba muri wowe haleluya
haleluya. Yesu abwira abigishwa aravuga ngo ibyo muzahambira mu isi no mu ijuru no mu ijuru bizahambirwa. aragomba hari ubutwari n'ubushobozi, amina, haleluya. muzakandagira inzoka na sikoropiyo, ibyo muzafunga mu isi no mu ijuru. izo mbaraga rero ziri muri wowe imbere. Mana tugire neza. izo mbaraga ziri muri wowe uyu munsi wa none. tangira wisobanukirwe, haleluya. tangira wisobanukirwe, tangira usobanukirwe imbaraga y'Imana iri muri wowe. reka kurwanya intambara y'amagambo ngo umugabo wanjye baramutwaye, ngo birakomeye, ngo reka mubwire ibibazo warabuze ujya ngo barandoga, ngo Yesu ashoboye byose. nta burenganzira ufite bwo kwihorera, nta burenganzira ufite bwo kwirwanirira. uburenganzira ufite dore shyira ku ivi, kiranuka gusa, genda ikigera Imana igende. kiranuka nurangiza uba imbere y'Imana usenge. ntabwo Imana izagutererana, ntabwo Imana izakureka. gusa abakristo bene data, icyo ukwiye kwirinda, irinde gusengana ibyaha, ako kantu, kuko biravuga ngo isengesho ry'umukiranutsi rigira umumaro yasenganye umwete. ariko gusenga ni nk'urusaku mu matwi y'Imana. gusenga k'umunyabyaha ni nk'iki? ni nk'urusaku. ako kantu, Imana itugire neza. ariko rero igihe cyose witandukanije n'ibyo afite umumaro, witandukanije n'icyaha, hari imbaraga y'Imana muri wowe, hari imbaraga y'Imana ibasha kukwinjiza aho wabonaga bidashoboka. hari imbaraga y'Imana muri wowe ibasha kugukoresha iby'ubutwari. hari imbaraga y'Imana muri wowe ibasha kugukora ibyananiranye. dufata mpiri ibyananiranye byose, senga Imana izi bisobanura. Bibiliya avuga ngo iyi migenzereze y'umuntu inezeza Imana, ngo bituma n'abanzi be, haleluya. iyi migenzereze y'umuntu inezeza Imana, bituma n'abanzi be bamwiyungaho, haleluya. ako kantu, n'abanzi be bituma n'abanzi be. Wari magambo wakurwanyaga araza akakujyoyininga mu kabari. Si wowe bazana, Kristo arabazana. umucyo, Kristo kuko ari umucyo, aza muri aka umucyo, babanzi bakaza bagana wa mucyo. Haleluya. babandi bakurogaga bakaza kugusaba imbabazi, babandi bakurwanyaga bakaza kugusaba imbabazi, babandi Imana itugire neza, kubera ko imigenzereze yawe yanejeje Imana, haleluya. Amen. rero nshuti bakundwa bene data, nshuti z'umusaraba, hari imbaraga z'Imana ziri mu bizera. hari imbaraga z'Imana ariko biva mu masengesho, biva mu gusenga. kandi izo mbaraga nawe wazihabwa, nawe wazifite. zisobanukirwe. ntabwo ikibazo ari kuzihabwa. hari abantu bagisengera ngo umwenda wera watabutse, hari abantu bagisengera umwuka wera. rero ndashaka kuvuga kuri aka kantu. hari uwigeze kubivugaho, arangwa hari abantu benshi barimo basengera umwuka wera ngo aze. umwuka wera yaraje, ahubwo abantu ntibabimenya, ahubwo imitima y'abamwakira. umwuka wera arahari, ahubwo imitima y'abamwakira, haleluya, niyo idafunguye ngo yinjire. rero nizo mbaraga zirahari muri wowe, ahubwo kubisobanukirwa, kubimenya, kugira ngo byumve ko ari byo koko. reka nsoze nisegura ku bakozi b'Imana, ntagire untera amabuye. gusengerwa ni byiza cyane, natwe muradusengererega, niyo mpamvu dushobozwa kuza imbere yanyu gukora iki kiganiro. Imana itugirire neza. ariko hari aho abanyamasengesho utazababona, hari aho profete Kwizera utazamubona, hari aho evangeliste, hari aho umuhanuzi utazamubona, hari aho wawundi ugusengera uzamuhamagara ukamubura, kandi ukeneye isengesho. cyane muri ibi bihe bya corona twarabibonye. abantu bapfutse umunwa, abantu badasohoka mu mazu, uvuga ngo usohoka zifunze, ariko umuntu washoboye kujya ku mavu agasenga. ntabwo rero ahangaha nagira ngo mbabwire rero, ntabwo kuri insengero zifunzwe, ntabwo gusenga bifunze. aho waba uri hose, umwanya waba urimo uwo ari wo wose, wasenga Imana ikakumva. inzu waba wicayemo, icyumba waba urimo, niyo waba ugenda mu muhanda, niyo waba wicaye muri radiyo, aho waba uri hose, niyo waba uri muri aho waba uri hose, iyo usenze Imana irakumva. rero ngo dufatanire,
Imana itugire neza. Dufatamire ibitekerezwa mu mitima. Hari abo uzi bagambira kukugirira nabi wijya guterana nabo amagambo. Pfuka musenga Imana. Byereka Imana. Bibwire Yesu. Ezekiya nawe ngo yarazamutse abwira Imana arabwo Uwiteka we nibyo koko umwami wa Ashuri hari abantu yateye arabanesha arabananiza abagirira nabi kubera ko bari bafite imana zakozwe n'intoki zabo zakozwe mu mabumba n'ibiti. Ariko wowe wite haleluya uri Imana ishobora byose, uri Imana ifite imbaraga, uri Imana yihagize, uri Imana y'igitinyiro, uri Imana ikomeye, uri hejuru y'abantu wicara ku bakristo. Imana itugiriye neza. Araba ngo bimenyekane Senakeribu mu mwami wa Ashuri nawe abimenye kuri Imana ikomeye, abimenye kuri Imana ishobora byose. Imana itugirire neza. Ngo maze Uwiteka yumva gusenga kwa Hezekiya. Amina. Nawe Imana yakumva gusenga kwawe. Haleluya. Ngo maze imutumaho. Haleluya. Nawe Imana yakunumyeho. Imana itugirire neza. Haleluya. Gusenga kwawe niba wasenze mu kuri no mu mwuka nk'uko ijambo rivuga wikiranuye wakuyeho ibizira wakuyeho ibyaha. Imana itugirire neza. Ariko so urasengana amatiku, urasengana ubusambanyi, urasengana inzangano, urasengana n'ubujura, urasengana ubwiba, ntabwo Imana izakumva. Imana itugirire neza. Ariko wowe wasenze mu kuri, Imana itugirire neza. Imana yawe gusenga kwawe kwarumvise. Ngo maze ngo Yesamwe na Musa arasangariza cyangwa ngo kuko wasabye Uwiteka kukurengera kuri Senakeribu umwami wa Ashuri irabikwemereye. Wasabye Imana kukurengera, hari ibyo wasabye Imana kukurengeraho. Haleluya. Ndiba numva Imana irakurengeye, Imana iragutabaye. Haleluya. Amina. Imana itugiriye neza. Muri wowe hari imbaraga zo gusenya ibihome, dukubita hasi maka, dufatamire ibitekerezwa mu mitima. Haleluya. Erega hari abatekereza kukugirira nawuzi, ariko nta mpamvu yo kujya kurwana nabo imbere y'Imana. Usenga Imana. Imana yacu igiturwa. Imana iduhana umugisha. Imana igumije umukozi w'Imana. Ndafashijwe waba udukurikira ufite basanekare bakomereye nabi baguhagurukiye, waba udukurikira ufite ba Hamani bakomereye nabi n'aba Tobiya n'abandi nk'abo ngabo, ariko ijambo ngufitiye ni rimwe, nuko Yesu Kristo abona ibihishwe. Aho mubikorera mwihishe, aho mujya kurogera abantu mwihishe, aho mujya gukorera ibimabi yanyu mwihishe, iyo twasenze Imana iramanuka ikadutabara. Ndashaka kubwira wowe ushobora kuba ugoswe n'ibibazo, wowe ushobora kuba ugoswe n'ibigeragezo, wowe ushobora kuba wumva nta bw'inyagambure, uvuga uti iki kibazo ndakivamo gute, nta kundi wakivamo, ni ugupfuka mukareba mu ijuru. Ubushize nabigisha ukuntu Pawulo na Sila bapfukamye barasenga, andi ntabwo bashaka kugira ngo batoroke aho bari bafungiwe, ahubwo byari kugira ngo bagaragaze imbaraga z'Imana babwirije muri bariya Roma. Imbaraga z'Imana ziramanuka ziragaragara, ndetse n'abantu babashyize muri kiriya gihome nibo bagarutse babakura mose imbabazi. Haleluya. Ndashaka kukubwira mwene data, igihe murimo muri aka kanya cy'ibigeragezo, ndashaka kukubwira ko Yesu Kristo ashobora byose. Iyo twapfukamye tugasengana umwete kandi dukiranuka tukariva mu bitwanduza byose, Imana ijya imanuka igakora igitangaza. Aha twabonye ukuntu Hezekiya Senakeribu yaramumereye nabi, ariko ngo yarapfukamye areba mu ijuru. Ndibaza ko icyo gihe hari n'abayobozi yari kuba yararegeye, ariko yafashe rwa rwandiko araruzamura ajya gusenga Imana, ndetse aravuga ngo